Nimukomere bagaragu ba nyagasani. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri uyu wa mbere dusabiraho abapfuye bose tariki ebyiri Ugushyingo 2022. Isomo rya mbere n'iryo mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa gatatu umurongo wa mbere kugeza kwa gatandatu n'umurongo wa cyenda. Roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana kandi nta gitotezo kizongera kubageraho. Mu maso y'ipfa mutima bameze nk'abapfuye burundu barigendeye basa nk'aho bagushije ishyano. Bagiye kure byitwa ko barimbutse nyamara bo bibereye mu mahoro. Ndetse n'ubwo maso y'abantu basa n'abahanwe bahorana amizero yo kutazapfa. Nibamara guhanishwa ibihano byoroheje bazahabwa ingorano zitagereranywa. Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba abayo. Yarabasukuye nka zahabu mu ruganda ibakira nk'igitambo kitagira inenge. Abamwiringe bazamenya ukuri cyari cyo abamuyobotse bazibanire nawe mu rukundo. Kuko asesekaza ubuntu n'imbabazi ku ntungane ze ntanareke gusura abo yitoreye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjili yanditswe na Luka umutwe wa 24 umurongo 13 kugeza kwa 26. Kuri uwo munsi nyine babiri mu bigishwa bajya mu rusisiro rwitwa Emausi. Kuva i Yerusalemu kugerayo hari urugendo rw'amasaha nk'abiri. Bagendaga baganira ibyari bimaze kuba byose. Igihe rero bakibivugana kandi babyibazaho, Yesu ubwe arabegera ajyana nabo. Ariko amaso yabo yari ameze nk'ahumye ntibamumenya. Yesu arababwira ati, ese ibyo mugenda muvuga ni ibiki? Bahera ko barahagarara ariko bijimye mu maso. Umwe muri bo witwaga Kiriyofasi aramubaza ati, ni wowe wenyine ubi Yeruzalemu utazi ibyabaye muri iyi minsi? Arababaza ati, ni ibiki se? Baramusubiza bati, ni ibyabaye kuri Yesu w'i Nazareti wari warigaragaje mu bikorwa no mu magambo ko ari umuhanuzi ukomeye imbere y'Imana n'imbere ya rubanda. Twavuganaga n'ukuntu abatware bahereza bitambo n'abakuru bacu bamutanze ngo apfe maze bakamubamba ku musaraba. Twebweho rero twari kwizeye ko ari uzarokora Isiraheli. None dore uyu munsi ubaye wa gatatu ibyo byose bibaye. Icyakora bamwe mu bagore b'iwacu badutangaje mu gitondo cya kare bagiye kumva maze ntibahasanga umurambo we, nuko bagaruka bavuga ko abamarayika bababonekeye bakababwira ko ari muzima. Ubundi kandi bamwe muri twe bagiye kumva babisanga uko abagore bari babivuze ariko we ntibamubona. Nuko Yesu arababwira ati, mwabibura bwenge mwe mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Nimukomere bagaragu ba nyagasani, ijuru ririho kandi tuzarijyamo. Gatigisi mu Kiliziya Gatolika itwibutsa ko amaherezo ya muntu ari ibintu bine: urupfu, urubanza, umuriro ku batsinzwe n'ijuru ku batsinze. Iyo rero umuntu apfuye mbere y'uko ajya mu ijuru cyangwa mu muriro, abanza kunyura mu isukuriro kugira ngo ake atungane, kuko nta ujya mu ijuru adatunganye. Hamwe n'amasomo kuri uyu munsi wo gusabira abapfuye bose, tujye kuzirikana kuri icyo gice tunyuramo: transition, isukuriro, purigatoire. Purigatoire ni ijambo ry'ikilatini purgatorium, mu gifaransa lavement, purification, kuhagira, gusukura, isukuriro. Nkuko tubimenyereye, umuntu wese uvuye gukora, uvuye mu mirimo, ugiye kurya, ugiye kwinjira ahantu hakomeye, agomba kubanza kwisukura, gukaraba, agahanagura ivumbi n'imyanda. Rero no mu gusenga, igihe cyose twegereye Imana nyir'ubutagatifu, tugomba kubanza kwisukura, tukicuza ibyaha, ubundi tukegera nyagasani dutunganye. Ntawa kwihandagaza rero ngo yegere nyir'ubutungane, we ari nyir'umwanda. Mu isomo rya mbere turazirikana amaherezo y'intungane. Bati, roho z'intungane ziri mu biganza by'Imana kandi nta n'igitotezo kizongera kubageraho. Bavandimwe, purigatoire ni isukuriro no kubabara n'igihano cyoroheje no kugeragezwa kubaririmo bikazabahesha umutsindo. Bagize bati, nibamara guhanishwa ibihano byoroheje bazahabwa ingororano zitagereranywa. Imana yarabagerageje isanga bakwiye kuba bayo. Imana yarabasukuye nka zahabu mu ruganda. Amen. Bavandimwe, gupfa ugasukurwa ukabona kujya mu ijuru ni umutsindo. Niryo zuka tugasangira na Kristo ubugingo bw'iteka, we watsinze icyaha agatsinda urupfu. Kuko mu ivanjili ya none Yesu wari umaze kuzuka yabonekeye abigishwa ba Emausi bari batangiye kwiheba, gushidikanya no gucika intege, ati, mwabibura bwenge mwe mutinda kwemera ibyo abahanuzi bavuze. None se Kristo ntiyagombaga kubabara atyo ngo abone kwinjira mu ikuzo rye? Bana b'Imana, kuko bikira maya biduhanuriye ikibeho, umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro umusaraba. Nta ujya mu ijoro atababaye adapfuye. Ni ngombwa rero nka Kristo kwemera ububabare nk'isukuriro, tukihanagura ibyaha byose, tugatungana ngo tubone kujya mu ijuru. Kristo yatsinze urupfu, Kristo yarazutse, nidukomere natwe tuzatsinda, natwe azatuzura.
birababaje bavandimwe hari abahakanyi bamwe bakomeza kwikora ibyo bashatse bakagundira ibyaha n'ingeso mbi nyinshi ngo ibyo bintu bya purigatori umuriro ijuru ngo ni inyigisho z'abanyamadini ngo kugira ngo bongere abayoboke babone n'amafaranga menshi ngo naho ubundi ibyo bya purigatori ntibibaho ngo dukomeze twirire twinywere tudabagire tunezerwe twishimishe uko dushoboye ngo ntakitwirukansa ye baba we abo bahakanyi rero baribeshya bo bibanda kuri bya bice bitatu gusa ikintu kigaragariramo amaso bagaparikiraho trois états de la matière état solide liquide et gazeux nyamara ntibibuke ko hari igice cya kane état spirituel ibya roho ibitagaragarira amaso y'umubiri ahubwo amaso ya roho habamo rero purigatori umuriro ijuru imana abamalayika abatagatifu ese ngewe amaso yanjye agarukira he amaso y'umutima wanjye arakora umuhanga aravuze ati ni ngombwa gukomeza gukora neza ubutadohoka tuzirikana ko ijuru ririho kandi hari abarijyamo hari n'abandi batarijyamo yewe we rero uzajya wemera ibyo hakurya yimva cyakora nugera ugasanga barakubeshye ntacyo bizagutwara ntuzicuza ko wemeye naho nupfa ukagerayo ugasanga ibyo bakubwiye ari ukuri ubaye utarabyemeye wahangayika washavura wakwicuza ariko waremeye bizagushimisha birenze kuko utaruhiye ubusa amen bavandimwe imana niyo nyirijuru n'isi turi abana bayo kandi nk'abana b'umubyeyi umwe iyo sano ntawemereye kwicamo bahamagariye kwibungabunga nta kwicamo ibice ugize ibyago abandi bakamutabara wishimye agasangira n'abandi ibyo byishimo mu bumwe communication unité ejo rero nibwo twahimbazaga umunsi mukuru w'abatagatifu bose aho twavuze ku bwoko butatu bwa kiliziya n'umuryango w'imana aho abana b'imana babarizwa hari kiliziya ikiri mu rugendo hano ku isi hari na kiliziya yo mu isukuriro purigatoire hari na kiliziya yo mu ijuru y'abatsinze izo kiliziya kwa eshatu z'umubyeyi umwe zunze ubumwe zirakurikirana uva muri mujya mu yindi kubera ko twese tuhanyura tugomba rero guhekana tugafashanya nta kubanyamwigendaho iyo inite ubumwe kutabanyamwigendaho niryo pfundo ry'abana b'Imana abagezeyo abageze hagati n'abandi bakiri mu rugendo bose bagambiriye gutsinda gukira purigatoire twagereranya na wa mwitozo umwarimu yahaye umunyeshuri w'urugo rwari rutuye mu gihugu bagahakirira bakamera neza ariko abahatuye bakabagirira ishyari bagashaka kubica nuko umunsi umwe baza guhungira mu kindi gihugu ngo babashe kurokoka bageze ku nkombe bahunga basanga ubwato bwagombaga kubambutsa butarenze ibiro ijana mu gutwara kandi urugo rugo rwari rugizwe n'umugabo ufite ibiro ijana n'umugore ufite ibiro ijana n'abana babiri umwe ibiro 50 kandi bose bazi gutwara ubwato ubwo se bazambuka bate ngo babashe guhunga urwo rupfu bakarokoka nta n'umuruhamye umunyeshuri w'umuhanga arasubiza ati ku nshuro ya mbere abana babiri bazambuka bagere mu gihugu cy'umukiro ku nshuro ya kabiri umwana umwe azasigara ku nkombe y'umukiro undagara urubwato nagera mu gihugu cy'urupfu ku nshuro ya gatatu nyina bujyemo hasigara umwana na se nyina nagera mu gihugu cy'umukiro azahaguma noneho ku nshuro ya kane wa mwana yongera bugarure nahagera azongera afate mugenzi we wombi ku nshuro ya gatanu basubirane ku nkombe y'umukiro se abasigaye niba hagera ku nshuro ya gatandatu umwana umwe azongera agarure bwa bwato asigare ku nkombe y'urupfu nuko se ku nshuro ya karindwi abujyane ku nkombe y'umukiro nahagera asigare n'umugore we ubwo bazabanaganira wa mwana busubize ku nshuro ya munani aribwo azafata mugenzi we ku nkombe y'urupfu noneho bambukane ku nshuro ya cyenda ubwo bazabageze ku nkombe y'umukiro bagahasanga ababyeyi babo bakishimira ko barokotse ubwo byose bakazabikora vuba vuba kugira ngo babisha bazasange bamaze kwambuka babyeyi uyu mwitozo wo kwihangana no guhekana mu bwato mwahumvise nguko uko nta mugenzi usigundi nguko uko ku rugendo uyibiro bike ashobora guheka ibiro byinshi n'uyiro byinshi agashobora kwambutsa undi kubera iki koroherana ubumwe kudasigana no kudasigana twega rero abantu bamwe banyamugendaho hari umwe ashaka gukira ku giti cye agashaka kurokora amagara ye gusa wa mugani ngo yaterewe hejuru buri wese asamaye ibyo ni bya runturuntu bavandimwe iki gihugu cy'urupfu cyabicanye bafitiye urugo ishyari twakigeranya n'isi dutuye nk'abimukira n'abapangayi kwiteguye kuzayivamo kuko atari iwacu mu kujya iwacu nyakuri ngo twimuke tuzabanza tunyure mu nyanja mu rupfu mu bibazo imihengeri isukuriro purigatoire ubwato nka kiliziya ikazatwambutsa bityo tukazakora umubare ayo n'amayeri ngo dushobore kwambuka kwihangana gusenga ibikorwa by'urukundo ubutabazi
bikazarangira urugo rwose twambutse ababyeyi n'abana bombi urugo rwose rukarokoka bakabona ijuru babikesha gusiga byose byabazitiraga guhunga ikibi guhunga ubwandavure tukazajya mu ijuru mu gihugu cy'isezerano ijuru ririho kandi tuzarijyamo amen rero nk'abageze mu ijuru kimwe n'abari abana bombi bagenda bambutsa ababyeyi babo ntibarigundira ngo bigumiriyo ahubwo bakomeza kudutabara baduhakabano ngo tuzamukireho bwa bwato niba batagatifu bahora imbere y'Imana badusabira ngo natwe dukire noneho rero abari muri purgatori bakeneye ufasha bwacu nk'abari ku isi nk'uko bakena n'ufasha bw'abageze mu ijuru ngiyo ya connection ubumwe mu bageze mu ijuru n'abakiri mu nzira bose niko ko babyeyi ushaka gucya atinda muri dushe hari purgatori abantu bashobora gutangira hano ku isi ya mibabaro ibitotezo uburwayi za kanseri indwara zidakira n'ibindi byose bifasha abantu gusukurwa bakemera kwakira iyo mibabaro bakicuza ibyaha byabo nuko rero na nyuma yo gupfa ya purgatori gakomeza purgatori nk'ahantu y'impuhwe z'Imana Imana yonyine n'izi igihe umuntu ahamara dusabwe rero kudacika intege mu gusabira roho ziri muri purgatori kuko zikeneye isengesho ryacu nk'abunze umwe muri kiliziya dore rero mu gusoza bimwe mu bikorwa abari ku isi bashobora gukorera uwapfuye naho abari mu ijuru bo bafite ibyabo gusura imva ye ugahasengera ugahashyira n'indabo ugahasukura ugahakubura ushobora kumwishyura amadeni yasize ugafasha umuryango we basigaye impfubyi n'abapfakazi ugakomeza ibikorwa byiza yakoraga n'ibindi bikorwa byinshi by'urukundo wamukorera ariko cyane cyane by'umwihariko isengesho rikuru rya misa kumusabira misa bavandimwe nta utazapfa hasigaye kumenya uko nzapfa naho nzahitira naho nzaba dusabirane twese mu mwe bw'abana b'Imana bari mu rugendo nyagasano dukize turakwambaza ni wowe twiringiye amen padiri masumbuko la disirasi wa diocese ya Cyangugu